Ibintu ibice ufite ibice
kana kagira ugamba ati je uzagaruka uzabona icyo kurya cyo kurya nabunaye nesha nguza uzabona tumaze mu isafuriya kana kagira o kariye kahaze ntago ariye nago natetse mboga nje wa wigizote nabunaye hajya ukuni hata uyangana ukuni tubwo cyatumaze nyamabu mbana ninda tumbye ninda nda tumbye nyine bese we nando gi ya wari kuyatumba wo wari ubwo wahaza
the lady. Eh, na wundi. Just kwa vugaga. Ana chose the record. Ina wundi, kana chose kugenda uzaza nundi. Egusala tunagiye. Ngatuye kugenda. Kana kubwi ngo cyagisiga naza ari gisi ihangane. Cyagisiga sina kubwira wowe ngo tujye kubite. Papa. Ubugari bwanje buri. Ubugari bwanje. Ubugari bwanje. Ego. Yabo